Cedric yemerewe gusubira ku ishuri ariko ngo aracyafite imbogamizi. Murebwe rero na Mutesi bo ngo baricuza. Bakoze iki se mama? Nurunana. Kiba bamane yo mu ishuri we. Ni wowe ubona gutyo muri iki gitondo Cedric? Hega ndo utanashaka kwegura umutwe. Kinga iryo dirishya. Kinga winyorosora ariko. Arewe. Murebwe ukomeza ugone abandi bana bagiye ku ishuri byuka vano na hangase. Ako ninde wakunije koko? Waritse nkiryamira. Ndavuze ngo byuka vano na hanga witeguye kwiga. Wewe unagirira ko nagiye nkikwita imbere ya direct ngusabira imbabazi. Ntabwo utumye se. Uvuze ngo iki Cedric? Uvuze ngo iki? Yewe. Nibyo kuko niho ntumye mwana wanjye. Icyangombwa nuko nakoze ibyo nagombaga gukora. Ariko wewe ntutekereze ko nzajya no kukwigira. Ese ko mudashaka kubyuka Cedric? Ntabyo nshaka nyine. Ariko nyagasani. None nashimishijwe nuko wababariwe ukemerwa gusubira kwiga n'amakosa wari warakoze koko. Cedric, va muri uburi witeguye kwiga. Hakubwiye umbwira ngo ngende uba wumva ntacyo wirengagije. Nirengagize iki se? So ni wankojeje ukwiza inyarurembo yose ibyanjye na Jackie. Ubwo ibyo ngiye tundashaka kujya kwiga Cedric? Ngende rero maze abambonye bose banjyanira inzara bamvuga. Bakuvuga se kubera iki? Aho twigana ndabazi di. Nuko mbona bakantaramira aho bavuga ibyanjye na Jackie. Ndabazi. None se nibakuvuga utaha, nugera hano bisangiye ku isahani bikubize kurya. Uzaryama se ntusinzire kubera ko wavuzwe. Ibyo birihe n'akamaro ishuri gufitiye koko. Nuko atari wowe. Singiye kuvuga ko ibibazo ufite byoroshye Cedric, sibyo? Ariko nyine irengagize ibyo byose, ureba akamaro kwiga bigufitiye. Ubundi se uranyoheza kwiga ubuntu mfite iki koko? Gusa ushatse kuvuga iki? Ko nta bikoresho by'ishuri wanguriye. Aha, icyo nacyo kiba urwitwazo. None najya kwiga nafite ibikoresho. Uyu munsi naho njya ndakora urutonde rw'ibyo nkeneye kandi byose ugomba kubigura. Rwose rukore. Ariko wirinde ukabya Cedric, sibyo? Nyine urebe ibikenewe bimwe byabura ntubashe kwiga. Nakwandika. Andika ibyo ukeneye byose turabiganiraho. Ese wowe narinda murapfa iki shyaka? Uyu mwana ntacyumva devo. Namubwiye ko nta mwanya mfite wo kubyumva rwose arirakaza. Rinda, kuki papa akubwira ntiwumve mwana wa? Weze kuki ambwiye nayo kandi nari muzanwe mureti mama? Ehe? Nanze kumara ndawumuzana ngo yumve uko watetse umureti uryoshye ahita ambwira nabi. Mbabarira mwana wa, sinabishakaga rwose. Nuko wari uteretse isahani ku mpapuro zanjye kandi nzikeneye. Rinda mwiza, ngaho igendere wicare muri salo ry'urangize. Uhita ujya koza amenyo nze tugende, sibyo? Yego mama, ndawuma yamaze nzaho umukobwa munini. Niko se shyaka. Ndakumva. Uhugiye mu biki byatumye umwana akuzanira umureti ngo musangire ukamwuka inabi? Simubwiye nabi nabigambiriye devo. Aje yihuta atereka isahani mu mpapuro zanjye ngira ngo arazanduje. Izo mpapuro nyine zitumye wibwirira umwana nabi n'iza rubanza ki? Isayere yose kuri banki bashobora kumpamagara muri interview. Niyo mpamvu nta deranjomi iyo ariyo yose nshaka. Aha, icyo kizamini ko kiri busiga abana bacu bahindutse bikanje. Ndabibonye sinongera ndagerageza kubyitwaramo neza devo. Nindarangaye cyane. Arambwiye ngo gose umbwire iki nabi. Nanjye ndumva ndigaye pe. Ubwuzu yari afite akuzaniye umureti rwose uramuhemukiye. Ndaza kongera musaba imbabazi. Ugabanye ubwoba rero hato butazagukoraho. Devo, ubu namaze kwishyiramo kuri ya mwanya ruwanjye. Ku buryo hari ubwo rwose ntwarwa n'ibitekerezo nkibona niciye muri banki, ntambaye ikoti na karuvati. Ubundi ngasohoka nzunguza ko nta kigurya do. Ngakingura imodoka nziza, ubundi nkaza kugufata ku kigo nderabuzima ngo dutahe. Uzi ko wagira ngo urorota we. Mu bintu ngo rero guhindura akazi birimo pe. Tekereza ariko imyaka yose maze nkora muri kontabilite yo ku kigo nderabuzima. Cyane myinshi byo. Kandi rwose nanjye ndagusabira ngo utsindire uwo mwanya. Ni ukuri pe. Icyambere ukeneye guhindura akazi nk'uko bivuze. Yego. Ikindi ni umwanya mwiza uzatuma umushahara wawe wiyongera. Bityo nyine bigirira umuryango wacu akamaro. Wumva se? Naho ubundi nditegura neza kandi rwose mfite icyizere gihagije Sheri. Mfite uburambe buhagije mu kazi kandi nakitwayemo neza. Abakoresha banjye barabyemeje mu byangombwa natanze. Gabanya ubwoba rero. Aya ngomba kukegukana. Ese icyo gikoma nturakimara ngo ngusikiremo ikindi mute? Uragira ngo se hari ikindi nshaka mama Pete? Oya sha mute, Mutesi kuko wanyweye igikoma ukagenda uhaze. Wagira ngo umusaza wawe azavuge ngo twakwicishije inzara. Ndahaze Pete, mama we rwose ntabwo atageze muri iki gitondo yiteguye kunsezera. Eh,
Mutesi rero nubwo utashye nkaba nka kuri hafi ngo nkwiteho. Wowe ubwawe uziyiteho, wibuke kurwaye. Nzagerageza mama Pete. Agomba gukomeza kurya indyo yuzuye rwose. Iyi cyane rwose. Indyo yuzuye irimo n'ibikomoka ku matungo ntibikabure ku mafunguro yawe. Uri kumva? Yego. Ahubwo ndaza kubwira Ruremesha azirikane nyine kukeneye amata. Ubwo se suka umugora mama Pete? Oya suka umugora n'inshingano ze mwana wa. Iyo litiro y'amata ajya yikoherereza ubona icyo uvanga mu gikoma. Mama Pete nzagukumura pe. Wambereye umubyeyi mwiza, wambaye hafi nyitaho nka mama wambyaye. Ibyo ni ibiki mutangiye koko mute? Wowe na mama ndabaza ubwo wawe na Murize. Ariko waturetse uradushakaho iki Pete? Rata mute. Karame. N'ubundi uri umwana wanjye. Wambyariye umwuzukuru nubwo atakiriho kubera amakosa yacu. Ibyo ni ibiki koko? Ndebera mu nubwo koko ibyo ni ibiki muba murimo mama? Wowe na Mutesi murekeye mu biki koko? Ubwo twinyweraga igikoma nta kibazo mubihinduye mama rira mute koko? Agiye mureka ibyo bintu muranshira urubanza kuko nyigeho nyirabayazana y'urupfu rw'umwana wanyu Pete. Ninjye waje Mutesi ngo tumukoze ibyinyo. Iyo menya ko ari kuriya bizagenda rwose mba naramushyiriye umujyanama w'ubuzima agifatwa. Ntange ndicuza impamvu Benita yambwiye ngo mujyane kwa muganga simbite mujyana. Umwana wanjye akaba yarapfuye ababaye azize kutumva kwanjye. Wikwirenganya mute? Wikwirenganya ninjye wakwangije mu mutwe nkubwira ko arwaye ibyinyo. Yari amaze kuba umwana mwiza. Ako ibyo mwaretse koko mama? Ibyo bintu mwabiretse ubundi murarira ngo muhindure iki? Umwana yarapfuye ntateze kugaruka. Muceceke rero. Niho ugarutse mada? Sinakubwiye ngo utahe? Ndagarutse kuko ntibyumvikana muyobo. Ibiki bitumvikana se? Ngeze yaranze masanga umuntu mwahaye ibyangombwa by'ubutaka bwe kandi ambwiye ikibazo cye numva kimeze nk'icyanjye. Icyo nicyo gitumye ugaruka kandi nari namaze kuguhakanira? Ndashaka ko umusobanura neza impamvu nabona ibyangombwa byanjye kuko ibyumweru ibyo byose narabizanye. Sha, uko numva se bahuye n'ababibonye kuki batakubwiye ko babibonye? Icyo mbwiye ni uko ibyo mutwe by'umweru bibiri gusa. Herewe, umva reka nkubwire mada, sohoka. Sohoka utahe kuko mfite akazi kenshi. Gira vuba. Mwese dosi yanjye ifite ikihe kibazo mu by'ukuri? Kuki icyangombwa cyanjye kidasohoka? Ahubwo wowe reka nkubwire, ushobora kuzagitegereza kugeza imperuka ukarinda upfa utaranakibona. Uti? Njyewe sinakwishinga abantu baba bagenda barindagira batazi icyo bagomba gukora kugira ngo bakemure ibibazo byabo, urumva? Nguki? Kurikira uwo muntu uguhaye amakuru y'uko yabonye icyangombwa cye mu byumweru bibiri gusa ubundi akugira inama. Mukurikire? Mukurikire nyine. Ndamenye se nyuzeye ko ntazi aho atuye. Ere wowe. Ni wowe naje gusaba serivisi, mbwira icyabuze mu byo wantumye ku buryo nshobora kuzategereza icyangombwa cyanjye kugeza imperuka. Ahubwo si gifite ni iki? Winseka kuko sinumva impamvu ukemura abantu bamwe ikibazo abandi ukabihorera. Kandi twese twaje tukugana dukeneye gukemurirwa ibibazo tugasubira mu mirimo yacu. Ariko se mada, niko iyo ndebye ubona nahirirwa cyangwa ndi umunyorogoto ku buryo ntunzwe n'ibitaka? Niko ikindi iriya moto yanjye ubona nayijyana mu mugezi nkayidaheramo amazi nkatsi kake kagenda. Ariko si ibyo uvuga ni ibiki? Ariko se ubundi aho ntihari icyo utumva? Ikindi iwacu sino, urumva? Kandi sintaha iwawe, sindya iwawe. Inzu mbamo ndayikodesha, ndayishyura we. Ibi ni ibikira? Mu byo nakubajije se hari ubwo navuze inzu utahamo? Merere we. Cyangwa moto badahiramo amazi? Aho ndabizi ugiye kugenda uvuga ngo rand officer, ngo atanga ngo serivisi mbi, ngasaba abantu ruswa, ngo n'ibiki n'ibiki. Reka nkubwire, nta muntu naka ruswa. Iyo ashaka ibyangombwa bye ku buryo bwihuse agira icyo akora kugira ngo mbone aho njya kubimushakira. Ye? Mva ye. Asa hari icyo nguhishe, hari aho nguhishe. Ese ko wagira ngo ntimushake dutashye akana? Urangira nayo nsanze mama na mushiki wanjye bakaranze ariko deje. Mumbarize shaka.
cyangwa umugore wawe ntiwamwibiye ibanga ry'uko ukunda gatukura cyaka. Yabize umukecuru. Urumva rero ko ntasanga bazi karanze rwose ngo umbwire ngo dutahe. Yemwe ba, nimuze dutahe ubwo papa wanyu arasigara iwabo. Umbe bako. Babonye aho bicara bagatuza. Cyane ko ikibazo mwagikemuye rwose bana banjye. Nukuri sinabona uko mbashimira. Mwarakoze kungurira rondereza pe. Nukuri pe. Muzi ko ntari narigeze ntekereza ko ishobora gufasha mu kugabanya imyotsi. Na urabibona ko mu gikoni cya mukecuru nta myotsi kirangwamo. Twizeye ko ibibazo by'amaso abana bacu bari bafite bitazongera. Rwose pe. Kandi rega nibikina musaba gucana inkwi nyinshi. Mugira ngo sengene n'inkinjira mu gikoni ngo ngire icyo mfasha mama. Rekada natinyaga imyotsi nkamurika kirwariza rwose. None murabona ko negamye akabari uri guteka. Nubwo nyese yaba adahari ngo gufashe ariko nibura waruhutse wa mwotsi mukecuru. Cacacacika. Uzi ko kari kera bari kuzagutera ibibazo by'ubuhumekera ariko. Urabivuga se urabizi mwana wa? Rinda. Landry, uziko abana badashaka gutaha koko? Turavana tumaze kurya mama. Yego rata abana banje. Mutahire turizana. Ni mutahe. Nimuze dutahereza natwe tugiye guteka ibiryo biryoshye abana ba. Ni mutahere butahe. Harimo n'inyama. Yego se. Mwebwe nimuze rwose dutahe. Hano hari inyama urajyana abana. Kandi muri ukunde pe. Ntiurumva. Twese turafasha mama guteka. Nimuze dutahe rwose. Ariko se mwabaretse. None sura subira yatangejeje mu rugo. Ega buriya ndacyafitanye beef na Felicien mute. Ngo iki? Nyine urumva nubwo ibibazo bisa nk'ibyakemutse cyangwa atakindakariye cyane. Ako nge ndacyamutinya simba nshaka guhura nawe cyane pe. None subwo nukugiye koko pete? Nukuri mute mba waya sinshaka kwinjira iwanyu pe. Kandi impamvu yange irumvikana, sibyo? Nabyumvise ko utabishaka ariko yagenda gucyo utanambwe igihe nzongera kukubonera. Mute kumbona se? Ee, urabizi ndacyarwaye bicyo ndacyagukeneye. Ega, humura rwose igihe cyose nyiri na nyarurembo zangerageza nsimbuke nkurebe. Ee, urateganya no kuvana inyarurembo pete? Nyine, urabizi tumaze igihe mu bibazo ariko ntibivuze ko ubuzima bwacu bugomba gufungira amaferi ku bibazo twahuye nabyo, sibyo? Ugomba rero kwisuganya. Aninginga papa nkareba ko nasubira ku ishuri. Abandi bana, urabuzwa n'iki se gutekereza ishuri kufite ubuzima? Nahise mute urumva naterera iyo. Ugiye kwigendera wigire nge ndawamanganye na festile, nako ingaragura. Ntukihangana nyine kugeza igihe uzabonera ubuvuzi mute. Nahise twasangiye ibinyoni ariko ingaruka mbi zose ninge zagezeho. Yesu we, mute nukuvuze. Uratinyutse uvuga gutyo mute? Uretse ofisitire se ikibazo kitigeze kingeraho niki? Nge sinavuye mu ishuri. Ubu hari ikintu na kimwe nsigaranye uhereye ku matungo nayo noroye kugeza ku igare ryanjye byose ntibyagiye. Sinacukuye umusarane mute. Ngafata amadeni hirya no hino kubera ibibazo twari turimo. None ni ukuvuze koko. Wibabara pete. Mbabara mbivuze natekereje. Nibyo koko nayo bibazo byakugezeho pe. Ngaho rero jya mu rugo iwanyu nanjye ntahe dore burije. Uretse gato pete. Mute si rwose wakwihanganye tugatandukana kubona butangiye guhumana. Pete, ndabizi ubu turatandukanye uzasubira kwiga ugende uhure n'abakobwa beza bafite ubuzima butangiritse nka Mutesi. Ibyo utekereza ni ibiki ariko kuko mute? Ni ukuri ko ibizaba pete, kuko ko nubona abakobwa beza badafite fisitire uzongera kwibuka ko mbaho. Mutesi rwose ibyo bireke. Urareba ugasanga kuko abo bakobwa. Ngeze kuri pete, mbwira niba uzakomeza kunkunda nk'inshuti yawe mu bwana. Ndashaka kumenya niba atari bwo bwa nyuma njye nawe duhagaranye dutya nk'inshuti. Ko nta kivuga se. Petero ko aryumyeho, iki kibazo cya Mutesi se uracyumva ute? Mugeni se bazakora ibyo yasabwe kugira ngo ahabwe serivisi akeneye. Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'Ingobyi Activity na Aurora Wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64.
Mushobora kandi kunyisa ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.